Amin. Udufashe muri kano kanya. Amin. Ntabwo tugiye gukora kubwo twikunze, Amin. ahubwo ni kubw'inda yacu. Amin. Twongeyeho yuko mbere yuko turyama tuzajya tubanza gusenga. Buri wese ukoze impanuka, buri wese ahamagare nimero yacu. Buri wese ukoze Amin. wibye, uwo Mana umuyoboze munsi y'ikiraro kandi kimuhombokane. Ni ukuri na nzira gusa ntasubire iwabo mu nkambi. Amin. Ni ukuri acukure imva nyinshi mpaka birinze wenda igitaka kikamuruhamo, kikamugwa hejuru, kikamwiyubikaho. Ubwo nshimiye nawe Kandi ushikire. oya, mu Amina. izina ry'imbabazi. Urukira mukazo rugatwara nyoko. Ikindi kandi, Amina. abazimu bose yagiye acukurira, murajye mumutera mu gihe agiye kurya. Amina. Nawe kugira ngo aze gukora amasuku ku ntuze yanyu. Amina. Ni ukuri. Maniga. Yo, Fresh. poa. Swe nakurondeye nakubuze. Reka reka. Meze gute none? Sana ari bito. Mvuye kukurondera hariya kw'ibarabara rikuru hose nakumva naguhebuye. Bajewe vya Semuhungu ndakesa nanje kuraba ko we hari n'ico umarira ndakesera. Umara iki se nanjye ko biba byanze? Biba vyase gute mu? Uzubona atari icanga ntekereza. Wariko uriyumvira iki? Hari ukuntu umuntu ava mu giturage ukaza inanga mu mujyi uje gukora, ugasiga umuntu, ukamusiga ari umutindi, ntugize gutya ngo usubiyeyo. Yego. Ugasanga umuswa yarubatse, ugasanga umuswa afite umugore mwiza, akanaguha n'icumbi sha. Jewe rero ishavu ufise rero nuko nabo nasize iwacu bose babaye ababosi, ariko jewe rabo nabaye rushati. Ariko rero reka mubwire muhungu sha, jewe ariko vyase habatse. Byanze. Vyase habatse, ngo nabuze ico nkora n'ico ndeka, nabuze icepfo n'ica ruguru. Wabuze akazi. Umva, nabuze icepfo n'ica ruguru, nabuze ico nabuze nje kwiba, nze gutera abantu amakaci, nje gufata ku nguvu ndekuramo n'amafaranga hanyuma aho kazi kose urumva no Now beats on one side. Akazi gahari rero. Hari umubire utuyemo hano hepfo Igikondo. Kagira inkuru. Igikondo mo hano hepfo ndani, sibyo? Epfo. Munsi yo muri Banyahe. Eh. Uranya. Ngo mu kanya Michael ambwira yuko hari akazi. Gusa n'ibyago bye. Akuca ukandangira cyo ndagakora jewe bunyene. Ntabwo wakabasha. Kugakora. Ntabwo Umva, nubwo wongera ngo kwinjira, nubwo wongera Ntabwo kwinjira wakabasha. kumena ibuye, kwinjira mu rushinge, urabona urushinge ariya jisho ry'urushinge bagira gute kagete. Ndacamo. Subira mu nkambi ujye kwiga ibyafarije. Bonda ke. Ntabwo wakabasha. Kare kare bya pamusi ugira ngo biraduhaza. Uzi yuko byaruta ukajya kwiba, ukiba baguca akaboko, baguca izuru, baguca amano, urumva byapfuma kugata n'umuhumetso, ariko wowe ntabwo wabikora pe. Yego nkiseze. Oya nanjye kwiba sinoja kwiba ngo bance ukuboko. Ariko kandi kazi kose gashoboka. Nifitiye inkuru. Niko mwishwanje. Gusa nanone ni keza ku rundi ruhande. Wewe mbarira ku kazi. Ni keza n'agafite, ni keza, ariko none karimo ingaru nyinshi cyane. Oya ko n'ubundi ni keza. Ibyo byose Mbwira byose ahantu turabishyira hariya. Mbwira ahantu. Umugore. Usibye muri wenda muri Goma, kandi umuntu ajya akaba atuje, akaba yumva aruhutse, nta muntu umutesha umutwe, nta muntu uvuga ngo ye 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 ngo mfitiye ideni. Mbwira ahandi hantu wenda wumva haba hari amahoro. Aka kazi karimo amahoro ariko karimo n'umwaku. Oya muhungu, amahoro buriya. Wabonye akazi. Urumva? N'amahoro aba ariho. Niyo ngo kuja muri koma. Ego muri koma ariko uba ufise amahoro. Nuko uri kurarya ibya gusa. Imageragere urahazi? Imageragere. Imageragere. Hariya hano ko hariya naho kari danje. Hafungiye imfungwa nyinshi. Ariko rero n'amafunga imfungwa nyinshi bagira iby'ubuntu, bagira ibya gusa. Ariko nubwo hafungiye imfungwa nyinshi, ni abantu baba basakuza, ugasanga yeee, mbese ugasanga umukire, umukene, umutindi, bose ni abantu bari ku rwego rungana. None se hari ubundi ibyo nibyo byizera kubera ko urabona ko hano turiko turatembera hano. Aba boss ubona baduca ko ninda bavuga ngo ushaka bagutarukiriza kibizigo urumva. Hariya ni haba ari isoko twese tuba tungana. Kandi ikindi nacyo hariya urya ibigori utaguze. Ukaraba na televiziyo kuri gusa ku buntu, nta muntu akwatse amafaranga y'umuriro. Ukoga amazi, nta muntu aje guharura kuri konteri ngo wakoresheje yagwishyura. Hariya ni kandanda, ni original. Buriya rero ako kazi ndi bukubwira, ntureba buriya nk'Irusororo. Irusororo bahahamba umukire, bakahamba umukene, bakahamba igisambo, igisambo kikava, bakahamba n'umujura wa wundi uciritse na marine. Ariko ni hahandi usanga buri wese ahashyinguye nta n'umwe utongana n'undi. Bose usanga ari abantu bangana, usanga buri wese aryamye mu kinyabupfura cye adakoma. Ubu rero akazi nkubwira, Nushatse kuvuga iki? Irusororo Ko tugiye gupfa? huzuye, bakeneye abantu bacukura. Umubaji abaza isanduku, mu rugo bakarya inyama. Ubwo rero Umucukuzi nawe ucukura imva, nawe yacukura imva, mu rugo bakarya agafuka k'umuceri karara kinjiye. Ubu rero umutima wanjye nturi hamwe. Umutima urambwira ngo jya gukorera Isororo, undi ukambwira ngo jya mu isoko kwiba, wenda mba umumanuzi manura ibitenge mu isoko. Ariko none nkibaza wakigira Urusororo nkajya kwicukurira. Ukoboyi, hariya hantu uzi ko ibisigo wacukura, ugacukura urabona kujya kuntu bahamba umuntu bamushyiramo gutya anye ngo tumbure yo mukoboyi biri urarura birotura urabirazirana ibyo hariya. Kariya kazi reka ndakubwira, kariya si ugakora mama yangu akantu uzogenda ukajya gucukurira umuntu, ubundi ukabona baramushinzwe. Urabona ese gakubaza akabazo, aho kugira ngo Genzojaho aho nawe. kugira ngo uve hano noneho. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Wongera ujye wirirwa kwa kundi uri gucinya inda, sibyo? Ntiwagenda ukicukurira, noneho wajya no gusenga mu rusengero, isengesho usenga bati: "Mana, abari muri rond-point, Mana, ugira umwe uhitanamo." Basi wenda yamuhitana, ugahita ubona n'akazi ko guhita ucukura ako kanya kuri telefoni. Wowe uri umwicanyi wewe. Reka, nta Mbega umutima ufise! Umunsi ugasanga nko mu gitondo ubyutse: "Mana, uyu munsi undinde wice abantu aba n'aba n'aba kugira ngo bose nze gucukura imva." Urumva? Yewe! Tubafuri. Noneho kugira umwana wawe aburare. Ibaze noneho ugiye wumva ngo umwana wawe niwe yapfuye, akaba ari uwucukurira, ukabona baramunzanye. Umwana wanjye. Ujye reka Nawe umuceri Oya, uba sha. wabonetse. Reka tuganire iby'akazi, iby'umwana wanjye bireke, si iby'umwana. Oya, turabireka gute musaza? Agenda wiseka, sibyo? Ntukavuge, ntukaganire nurangiza ngo uzane n'iby'umwana wanjye. Nonese kubera ko yumva ko abandi bantu bo None se fata nk'ibiryo nariye kuva navuka, nta na kimwe cya kabiri cya gatatu umwana wanjye yari bwarye. Utangiye kuvuga ayo magambo, wumva tumubwire ahubwo, sibyo? None se kubona n'ubukene ni bwinshi, sibyo? Turi mu itumba, turajya Ubukene ni bwinshi nubwo turi mu rushana, ariko sha kuja kwimba imva y'umuntu. Kadukora. Nanjye naguhaye ikizamini. Baze ugiye ugacukura, urumva, ukimba imva, ukavuga ati: "Hano ni 2 kuri 2," urumva? Burya ni 1.5, ntabwo Ego ntacyo. Ubundi rero nkubwire. Wumvirize, reka Ukigerayo, baburetse, ukigerayo, dore amabwiriza hariya ari Rusororo. Ukigerayo, ukimara kuvuga ngo erega kiriya ni ikibanza cya buri muntu, sibyo? Ego nkeza. Buri fata abaturage bose batuye muri kino gihugu, buri wese umuhaye kabiri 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 kabiri, ubutaka bahita babumara. Ubwo kereka umuntu wenda bagiye bamushyingura nko mu giti, wenda hakabamo wenda nk'umuntu uguruka mu kirere. Ni ukuvuga ngo ubu ni 1.5 kuri 1. Ku kazi ko numva ari njyana. 1.5 kuri 1. Uzi ko twebwe mu muryango iwacu, ntubona sinzi nkayo, ntumuzi? Ndamuzi. Uriya yatanguye gukora imva, urabona imva, isanduku. Cyane. Yatanguye kuyikora, ayikora, ndibuka yuko je namushiriye imva aho tuvuye, aho bariko barazibazira, arayikora isanduku yapima 180 m. Wowe rero Umviriza. Wowe amahirwe rero nuko n'ubundi ku kazi uba ugasanzwemo. Oya. None se iyo ukora isanduku, urumva, ukayishyira aha ngaha ku rubaraza, ikahirirwa, imvura ikagwa, izuba rikagwa, umwaka ugashinga ugataha, uba uri mu nyungu cyangwa uri mu gihombo? Umvirize rega, we ntumvise icyo nashatse kuvuga. Ingingo nashatse gushikaho, yarayikoze ipima 180 m, akiheza kuyikanika n'ingufuri n'ipata yakubise kuvuga mwe, urumva, aza yumva ngo umuhungu wiwe ngo he ngo yakuze ako kanya mbwira. Noneho nawe nujya kwimba iyo ntuze, nujya kwimba iyo mva, eh? Ukazamo nk'umugore wawe cyangwa umwana wawe, za metero ikurimba. Oya. Ngo aragadutse. Njyewe wenda nk'iyo ndyamye cyangwa se ndi kurota, ntabwo ugenda ndota ko wenda nzahamba nk'urusororo. Njye mba numva bazankorera nk'isanduku, urumva, wenda ya diyama, urumva, bakayidekora. Ujya ubona kuri Kirisimasi ukuntu baba badekoye ahantu Nawe henshi. bakagushariza kuriya nyine. Bakayidekora, bakisiga akarangi k'umweru, amatara arimo buriya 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 buriya, urumva, noneho wenda ugasanga nk'umwuka wera w'Imana uraje bitewe n'uko wenda nzaba badekoye, ugahora nkizamukira. Akomana, uzi ko ubwonko bwawe butagongoye, ntagorora inka zitatubura, murumva bogusharitse nka kuriya. Njye ndi mu ry'igihuzi kuri ikirofa, njyewe ubwanwa mburemo ubwonko butatu, njye nkabona akazi. Shamana, ubwonko bwawe ntibugongoye neza, ukumva ko bagusharitse ku buryo bashariza Mbona hagiye akazi kuba Noheli. Mbona akazi ukabure, nurangiza ngo njye ngo ndaburamo igorore zingahe? Okay, noneho reka nkureke, noneho wowe tubeho gute rero? Noneho reka dukora ko ushaka, ufite akahe wowe? N'akazi. Ni akahe? Sha, ntako ufise, ariko hari ako natekereza. Reka hajya umuntu aba afise imigambi mu mutwe. None wumviriza, wewe tuje kujya gucukura imva, urumva, no kuja kwimba umusenyi, no kuja kuropora umusenyi mu mazi. Njyewe Tukagurisha umusenyi. Njyewe umuhungu Tukagura ibipawa. Njyewe umuhungu wa Habyarimana, njye gucukura umusenyi? None hari ikibazo? Nawe wacu wapfuye utyo. No ubu uhisemo yuko tuja kwimba imva. Njye napfuma mu gitondo cya kare mu isengesho nsenga, nkavuga ngo indangamirwa zose ziri hano hanze mu gitondo wenda yagenda izunguruka, urumva? Ntabwo mufite. Izunguruka muri Samani ngofero. Kamenye ako kantu ni kabi alaikum alaikum. Noneho tekereza umuntu wa mbere nabanza gusengera njyewe. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha power. Kugira Wa atere wundi ntambuka imbere. wese agenda ndeba nabi. Kugira ngo Yapfe se? Kugira ngo none se ubwo urumva akazi ngiye kubona njyewe, urumva ni ikihe cyifuzo Aho cyanjye? kuriya muntu mufitanye ikibazo. Ni gute njye naba ncukura irusororo, noneho njye nkavuga ngo mu byifuzo byanjye nabani Mana umfashe uyu munsi mbone ikindamura? Ukakibonera mu bapfu b'abantu, ibaze None se no okay, nintacukura njyewe ubwo azaguma ku musozi, ntuzi azaguma ku musozi, ntabwo azabona. Noneho ushatse kuvuga ko bya 2000 ndakuri, mushatse kuvuga ko nanjye nopfa kubwira ubone umukiriya? Erega no ku bwa Nowa cyangwa se n'Imana nayo ubwayo, umwana wayo umunsi acaho, sibyo? Burya erega nawe bacukuye urutare bigikaho. Ariko we wibuke, we yaragarutse. Hanyuma se abacukuye ntabwo bari hajya harimo ndera? Reka ndamukwibutse. Ubonzi ni Munyakazi. Munyakazi yari arimo. Munyakazi Oya, yari arimo. uyundi nawe narinzi. Muvuge. Yari Bob Marley. Hey. Yacukuye ku munsi Yo! Niyo yacukuriye Yesu. Uriya rwarubuye, umva, uriya yararusituye, yararunyigangije. Hako witaye. Eh. Uwo munsi yari ariyo. Niho haciye. None se ko numva ako kazi ahubwo kaba karenze? Umva ndagaze, umva hariya. Cyose araterura nk'igitare cyose araceka. Uriya uramuzi? Dukore akazi. Uramuzi wewe? Dukore akazi. Tugakora. Tugakore twebwe mbere yo kujya kuryama, urumva, banza uvuga ati: "Mana we, Mana rwose," urumva, ni ukuri niyo wasenga zanjye, sibyo? Icy'ingenzi ni uko uramuka. Ariko umviriza, kwipfuriza abandi ikintu kibi hamwe kidutanguriyeho. Hanyuma kuri wewe. Nucukura nyir'inzu, ugacukura ukabura abaza kugurira, ukabura umukiriya, nyir'inzu uzamubwira ko udakora? Ese nusohoka ugahura n'umukunzi wawe, ntuzamubwira ngo ngiye mu kazi, itegure muri iyi minsi tugiye gukora ubukwe? Ariko rero reka nkubwire ikintu buriya. Niwicara mu kidara noneho wakoze ubukwe, uzavuga ko ayo mafaranga wayakuye. Ariko nka wewe rero noneho nakuri munini sha, nka wenda kesera ngira twojya umuceri mwinshi nk'umuntu wumvise ngo wana ngo wagarutse. Njyewe napfuye? Yego mama. Ii. Erega urabivuga ukanaseka, njyewe kano kanya mpfe? None ushaka ndurumva umuceri utabubona. Akazi urakabona gute rero? Akazi oya, nta kibazo, bandushikaneyo hama uzopfe washikanye. Oya we, ntiwavuze ngo abantu ngo bagufitiye ideni bose. Wagenda ntabwo Uzobahaye. Genda mwana, ntabwo gabuze. Yego, Ntabwo mwese. ubundi utagakoze. Oya ntacyo, ibyo reka tubyihorere, n'ubundi byashyitse umuceri waboneka. Utabonetse nawe ntatwukura ku bandi. Ahubwo njye nabanukira. Nabanukira jyewe. Wowe banukira. Ahubwo rero reka ndakubarire, urumva, tugendere kwa ako kazi, niba na ngombwa nikatanaboneka tujye turanye nuko tubigenza. Banza umbwire nimba ugakeneye. N'akazi. Akazi bya nyabyo. Mbere, Apana ibintu byo mpamvu- kwibaraguza ngo nitugerayo bavuge ngo ukeneye akazi, ngo ujye kubaza ngo mbese ni uko wafata umwana ukamuhereza agakira iby'umureti, none se ngo ndahurisha intoki, ndahurisha ifoke? Se uwo uvuga nimba ugakeneye tugende ugakore. Sha mukobwa, ariko ku rundi ruhande Kuko ngiye kano kanya, impamvu ngiye nkubwira, njye namaze gufata umwanya, njye nzajya ni ukuvuga wowe na nuriya rutwe, sibyo, na ndayihurume, urumva, mwe mugiye kujya mucukuramo hasi, ninjye ngiye kujya mbanemo hejuru gutya, hejuru nzamura itaka, kubera ko hejuru hakora abantu b'amabawunsa. Kabisa. Umuntu ufite Uyu muntu nkawe. Umuntu None se ufite ikono. kaje kujya we ntari buzemo? Nawe araza, ariko aha ubu njye nawe ni ukuvuga ngo umwe azajya ari hejuru yakira undi, ariko mwebwe nimo hasi. Ahubwo rero reka ndakwigisha ibintu bivuga mpamvu ko turi benshi, hagerega gashobora no kubura akazi. Amahirwe arimo, ushobora gusanga harimo n'akakuruta. Karimo. Kandi ubwo iyo ukaguyeho, Kabisa. ni wowe uhita ugatsimba. Kandi ikindi nacyo, ubona ko turi benshi n'akazi kabuze, twara abanyene umwe nyine tukamushyiramo nyine. Ahubwo wowe ntakamukaboneka. Wowe genda, sibyo, njye ngiye kuguma aha ngaha mbanze nsenge basi. Wenda genda ubanze urebe ipiki n'igitiyo, njye ngiye gusenga, urumva, kugira ngo akazi tutakabura. Hamwe ndenze nkakora ukuguru ukaca usenga. Okay, Akaba ari reka tubanze dusenge. Akaba ari Okay, igeze mbanze ngusengere Niyo. kugira akazi utaza. Reka jye nta n'ibyaha afite. Ni ukuri kubw'akazi tubonye, ujye uvuga ngo amina. Ni Amin. ukuri kubw'akazi tubonye, Amin. udufashe muri kano kanya. Amin. Ntabwo tugiye gukora kubwo twikunze, Amin. ahubwo ni kubw'inda yacu. Amin. Twongeyeho yuko mbere yuko turyama tuzajya tubanza gusenga, buri wese ukoze impanuka, buri wese ahamagare nimero yacu, buri wese ukoze Amin. wibye, uwo Mana umuyoboze munsi y'ikiraro kandi kimuhombokane. Ni ukuri nazira ubusa, ntasubire iwabo mu nkambi. Amin. Ni ukuri acukure imva nyinshi mpaka birinze, wenda igitaka kikamuruhamo, kikamugwa hejuru, kikamwiyubikaho. Ubwo nshimiye nawe. Kandi Umbwire. oya, Amina. mu izina ry'imbabazi. Urukira mukazoro ugatwara nyoko. Ikindi kandi, Amina. abazimu bose yagiye acukurira, murajye mumutera mu gihe agiye kurya. Amina nawe. Kugira ngo aze gukora amasuku ku ntuza yanyu. Amina. Ni ukuri rwose, reka twumve ko kano kazi kabonetse. Amina. Yego rata, ubwo rero ikintu tugiye gukora, sibyo, banza wumve yo neza, ugende utuje, utagaragaza ko utariye. Banza wihagishe gutya, ihagishe gutya uku nguku. Bari abantu baba bakeneye abantu b'abasore. Hey, banza wihagishe, sibyo, kubera ko udafite ibondo, udafite ibondo, udafite inda, urumva, ntabwo wagakora. Ntabwo Urakajyamo. wagakora.